zakuzwe iteka ryose nitwa Steri w'amahoro ndo mu mama ndubatse abana bane bana na papa wabo rero ubutumwa muri korali mu rwa muhire santarari racyari ku nkondo turi muri sekisari ya mukoyoyo paruwase ni gishanda yego ni byiza cyane tukigera ha rero mwatwakiriye nasanze muri no mu butumwa mwishimye muririmba mubyina ese ubundi buriya mwaririmbaga ngo iki twari turimo kuririmba indirimbo z'igitaramo igihe twari tukitegereje umusaseredoti ubwo twaririmbaga twishimye ngo iyo niyo birimo neza Ni birakubera ariko hari mugenzi wawe wayiteraga nawe nahaguruke atwibwire wenda muri kumwe nakunganire ubundi wowe witwa nde hanyuma utwibwire yego yesa kuzwe iteka ryose nitwa Wimbabazi Clementina ndo mama ndubatse afite abana bane abakobwa batatu n'umuhungu umwe nkorera ubutumwa muri sekretari ya mukoyo muri korali mu rwa muhire santarari nkondo paruwasi gishanga none se ni wowe wateraga iriya ndirimbo mwayibyinaga mwishimye munezerewe ubundi kwa ubundi se wayiteraga ngo ikitubwire iyo umuntu abirimo neza niyo agenda biramuhera kuba rero wayiteraga unabyumva unabisobanukiwe kuba ubirimo neza washaka kuvuga iki tubwire neza kuswe iteka ryose kuba umuntu abirimo neza nari nshatse kuvuga hari ukuntu umuntu ajya gusenga noneho akajya gusenga yumva arimo ariko atanaremo ubwo rero agatango niho nashatse kuvuga ko ugomba kugenda ubirimo neza iyo ugiye ubirimo neza rero wabyiteguye ugenda niyo ugenda urimo kubyiyumvamo ukumva ko binakubereye ndetse ukagenda wumva nta gushidikanya ufite ukagenda wumva ko birimo neza pe bityo nibyo uvuga ukumva bigomba guhama nk'ibintu urakoze cyane muri abaririmbyi na korali yanyu nabonye ikomeye urebye uko mwambaye urebye ukuryo uyu munsi ni ku mubyizi nta nubwo ari ku cyumweru ariko mwitabiriye kumva ubutumwa nagira ngo ugire akajambo ugeza ku bandi baririmbyi baririmbira Yesu muri kiliziya ye wababwira iki iteka ryose jambo nageza ku baririmbyi ubundi bagomba gukora neza kuko ijuru riraharanirwa bajye bakora neza kuko iyo baririmbye baba basenze kabiri kandi iyo uririmbye bityo bituma ufasha n'abandi bakristu bakumva kwitagatifu urakoze cyane rero kariya karirimbo kamwabyinaga mwishimye munezerewe reka tukumvishe n'abandi kandi nabo tubasabire babibemo neza bityo twese dusabirane tubemo neza hano muri ubuzima tubayemo no mwijuru tuzabeyo neza turi kumwe na Yesu Kristo umwami wacu umukiza n'umutegetsi wacu murakoze